N'ubundi imyuka mibi iragaragara. Ubwo ngubwo rero, kuba uyu mugabo yagaragaje igikona, n'ubundi ntabwo turi igikona twebwe, twe turi intare, twe turi intare. N'ubundi turabahamya cyane, urabizi mwebwe. N'ubundi kuba twongera tukaba twavuye tukagaragaza ibyo, nta kibazo wa mugabo we. Ahubwo wewe ugamije iki? Iyi ngiyi ni PRTV ihora ibagezaho ibintu byiza kandi bitandukanye. Aha tubonye umugabo wakoze ikintu kidasanzwe, aho afite impano yo kuba yafata ibikona, akaba ngo ari umufana wa APR, okay, plutôt akaba ari umufana wa Rayon Sport. Yaranciyemo kabiri ubwo nari nibeshye nkavuga ngo ni umufana wa APR. Ehe, wa mugabo we, umaze kubona ko uyu mugenzi wacu yafashe igikona, wabitekerejeho iki? Njyewe rwose numiwe pe, sinkubeshye, numiwe, nabonye ibintu bitabaho. Wabonye ibintu bitabaho kuba umuntu yafata igikona. Turabona utari mutoya, ni ubwa kangahe kuva uvutse cyangwa ubonye ku izuba aho wabona umuntu afashe igikona? Ni ubwa mbere mu buzima bwanjye, ni ubwa mbere mbonye umuntu akurura igikona rwose akaba agifite mu ntoki. Abagabo njye nabonye ari hatari kabisa. Ese ubwo njyewe nibajije ngo babasha kugifata gute gusa, nibyo byanyobeye. Ni iyihe kipe ufana ubusanzwe? Njye mfana Rayon Sport. Ufana yo? Nawe uri umurere, nta muntu ufana APR uri aha ngaha? Umuntu waba ufana APR akagira icyo abivugaho, kuko biratangaje kuba umuntu yafata igikona muri uru rwego. Nanjye ntumiwe kabisa. Gerageza ugire icyo ubitubwiraho, nkawe nk'umureyo, urabibona ute cyangwa se mwiteguye ute ikipe ya APR kuri uyu wa kane? Twebwe ukunda ikipe yacu imeze rero, ariko njye abagabo bantangije burundu kabisa. Abagabo, njye ikibazo nagize gusa, ikigona bagifashe gute? Nicyo kibazo nagize gusa. Ubundi ubwa mbere APR yakanze Kiyovu izana inuma, bayitera ikanga. Noneho ubu ngubu za dawa zayo zose twamenye aho ziva n'aho zijya. Turarira igikona n'ubu ngubu ibindi byahise bihunga, nitubona n'ibindi turabifata kugeza igihe tuzabyicira Dushaka kuri iki kigabo? stade. Kuri stade niyo tuzabyicira. Bafashe ikigore. Ubu ubusanzwe uyu mugabo ni umunyabigwi, ni umusitari mu gace atuyemo. Ubusanzwe bamwita Shugugu, agira udutendo twinshi. Hari indi mpano ufite? Kuba wafata igikona ntabwo ari ibya buri wese. Mu mpano ufite, hari indi mpano waba ufite wibitseho? Ndayifite, kuko ejo bundi hari ahantu nanyuze nsanga imbogo mu murenge wa Bugeshi, imbogo yakamejeje, ni njye wabashije kuyifata nayo nyitesha abantu yari igiye kwangiriza. Ikindi uzwiho ngo kuba ukunda utubyeri cyane. Ni iki wabwira abareyo bagenzi bawe ku munsi wo kuwa kane, ubwo muzaba mumaze kunyagiza ikipe ya APR? Ku munsi wo kuwa kane turi hariya kuri stade i Kigali, ubwo nshaka ko wese ko ari umureyo, ko ari akamodoka ka Mützig na Musanze wine. Oya, ni Skol. Ya, yes, I know, don't. Skol. Yes. Skol imbere cyane. Okay, I'm, excuse me, don't worry. Okay. Trois valeurs, trois valeurs, trois valeurs. Okay. Yes, babwire rero bahe. Bo sasa rero, uwitwa umureyo wese uzi ko fan club iri Rubavu yose ducaho tuyizamuka, tuzamuka kugeza igihe iki ngiki kuwa kane kizaba kimeze neza pe. Ariko ku saha y'isaa 9, ku saha y'isaa 9 tuzaba tutangiye kugipfura. Ubundi aya mababa nayo tuzagira ute? Tuzabagira ba Yanike. Ikigaragara cyo ndabona mwemeje ikipe ya APR bikiri bishya. Ubwo uko bigaragara, niba hari umuntu wa APR, aba APR babuze, niba hari umuntu wa APR yagira ikintu atubwira kugeza kuri ubu ngubu. Hussein yamwaye, uwitwa Hussein Dore yagize ari isoni ryo kugenda, ari kuvuga ryo ati kutwegera. Barafite mu biganza. Uwitwa Hussein yagize Witwa Hussein, kanze tumubaze niba hari ikintu ashobora kuba yabivugaho. Witwa Hussein, uyu nguyu We reba ko ndimo. afana ikipe ya APR. Amakuru wa mugabo we? Muraho, ndabasuhuje cyane. Ubu urabivugaho iki kuba abareyo bafashe? Turabafite. N'ubundi imyuka mibi iragaragara. Ubwo ngubwo rero, kuba uyu mugabo yagaragaje igikona, n'ubundi ntabwo turi igikona twebwe, twe turi intare, twe turi intare. N'ubundi turabahamya cyane, urabizi mwebwe. N'ubundi kuba twongera tukaba twavuye tukagaragaza ibyo, nta kibazo wa mugabo we. Ahubwo wewe ugamije iki? Murakoze. Ukomoje ku bintu by'imyuka mibi n'uburozi, bavuga yuko ngo ibikona ngo bibamo uburozi. Ibyo ngibyo bishatse kuvuga iki? Ushatse kwanduranya cyangwa gutukana, bimeze bite? Ntabwo natukana, kubera ko n'ubundi turahanganye. Ahubwo ariko ubundi reka nze, n'ubundi ejo bundi twanganyije. Ahubwo ejo reka si ejo bundi tureko muzabigaragaza kuwa kane uri kureba. Kuwa kane turabafite. Cyari kimwe kimwe, ubu none cyari ubusa busa ejo bundi. 5-0. Ubundi ari bita dore kubatsinda 4G. Abana turaganje Murera we, yewe Murera, Imana Murera we. Baradukundaga cyane kubera ko ni inyamaswa ibagaragaza. Twebwe badufasha kubera ko dufite inyamaswa itugaragaza, niyo mpamvu dufite inyamaswa itugaragaza. Wenda nyamaswa afite igikona. Kimuriye we, Kirankunda. Tuzabica igikona oye APR oye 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 oye. Ahangaha turi, tugeze ahantu tuhasanga nk'uko bisanzwe, tuhasanze umuntu udasanzwe, umuntu ufite impano idasanzwe. Nk'uko bisanzwe iyi ngiyi ni PRTV ihora ibagezaho ibintu byiza kandi bitandukanye. Aha tubonye umugabo wakoze ikintu kidasanzwe, aho afite impano yo kuba yafata ibikona, akaba ngo ari umufana wa APR. Okay. Plutôt akaba ari umufana wa Rayon Sport, yaranciyemo kabiri ubwo nari nibeshye nkavuga ngo ni umufana wa APR. Wa mugabo we, umaze kubona ko uyu mugenzi wacu yafashe igikona, wabitekerejeho iki? Njyewe rwose numiwe pe, sinkubeshye, numiwe, nabonye ibintu bitabaho. Wabonye ibintu bitabaho kuba umuntu yafata igikona. Turabona utari mutoya, ni ubwa kangahe kuva uvutse cyangwa ubonye ku izuba aho wabona umuntu afashe igikona? Ni ubwa mbere mu buzima bwanjye, ni ubwa mbere mbonye umuntu akurura igikona rwose akaba agifite mu ntoki. Ni ubwa mbere ubonye umuntu afata igikona akagifata n'amaboko ye. Wa mugabo we, iki gikona wagifashe mu buhe buryo? Iki gikona nagifashe kubera ko ikipe yanjye Rayon Sport nkunda cyane, yuko rwose kuwa kane yazatsinda APR, ikayitsinda ikayibabaza, n'igikona nacyo kikababara. Abadukurikiye bashobora kuba bakwibaza, banatangaye cyane, ndatekereza batangaye ngo ni gute umuntu muzima ashobora kwiruka ku gikona cyangwa se ashobora gukoresha amayeri akaba yafata igikona kugira ngo ube wagifata. Amayeri yanakoresheje ni nk'uko Rayon Sport APR ubundi ije igira ngo Rayon Sport ni ikipe yoroshe, n'abafana bayo ntitworoshe. Ubundi njyewe iki gikona APR igira ngo Rayon Sport kuyitsinda biroroshe, ni nk'uko iki gikona cibesha ati uyu nguyu uyu mufana ashobora kutamfata ati kitazi tekinike zanjye. Niyo mpamvu rero nshaka guheza n'ubutumwa APR, amayeri ya Rayon Sport akenshi na kenshi ushobora kugira ati ni insina ngufi, igikona ntacyoheje, mfata uruhu ndushira ku mutwe, igikona kiraza kigize ngo kije kurya, gisanga ndimo ngifata amaguru ndakizirika. Ubwo nari nagifashe bitewe nuko APR yari irakina na Kiyovu Sport, nshaka ko Kiyovu Sport itsinda APR, ariko rwose Imana yamfashije nzi ko biraba byo, Kiyovu Sport iratsinda APR, igikona rwose nacyo kiri kubyumvura. Urakoze cyane, urakoze cyane. Wa mugabo we, ushobora kuba abantu badukurikiye bashobora kwibaza bati uyu mugabo ni umurozi kuko wakoresheje uruhu kugira ngo ufate icyo gikona. Wa mugabo we, ntushobora kuba uri umurozi? Nta nubwo cyane agenda. Uyu mugabo ntushobora gutekereza ko yaba ari umurozi? Oya cyane rwose, usibye nanjye n'abandi bose badukurikiye cyangwa bari aha ngaha bakeka ko ari umurozi. Abantu benshi barakeka ko uri umurozi cyangwa abandi bakaba bakeka ko ukoresha imyuka mibi. Buriya si imyuka mibi dutekereza ko ishobora kugufasha kuba mwatsinda APR. Si imyuka mibi buriya mushobora kuba mwifitiye. Ubundi usibye kuvuga ngo imyuka mibi nta nubwo nzi n'aho ituruka n'aho ko bimeze kose, usibye nge unkanjye nk'umufana iyo APR yatsinze, kuko akenshi na kenshi pe ntabwo nasha nk'umufana, imaze iminsi nzinda, iyo yatsinze ndara ndariye. Ubwo rero ibara yo rinyuze imbere, nje naravuze ati se koko iki gikona ubundi nzagifata gute ngo kize, ubundi match zace kuri radio gihari nyacyo kiyumva. Ubu ngubu match ya Kiyovu iraza gucaho, nicaho nayo radio ndayitereka hano, nacyo nyigaburira n'inyama, nawe uri kuzibona, dore ngizi inyama ndabangiye. Buriya se ntabwo uri bukice? Iki gikona nikirangiza niba gitsinda nacyo kikumva kiri hamwe nanje, kikumva ukuntu mba nababaye, ndakirekura cigendere kuko naco ni ikinyabuzima. Ni iki wabwira abadukurikiye muri rusange, by'umwihariko icyo wabwira abafana ba Rayon Sport, plutôt ba Rayon Sport? Abafana ba Rayon Sport ni babe tayari kuwa kane, mbo ibikona kubifata nzafata n'ibindi iki ngiki, ahubwo baze tuzabizamukane tubitsinde bireba muri stade. stade, nibirangiza nabyo bizaguruke mu kirere bibabaye. Nicyo mbasaba, kuwa kane rwose tuzajya tugenda. Aho ngaho. Aha rihaze pe. Ubundi baca umugani ngo wakubanje yanagusubira. Ni gute ufite ububasha bwo kuba uzatsinda iki gikoni? Njyewe rwose ndagifite, ejo muri cyarandokotse. Abasifuzi ntabwo bambaniye. Reba uriya musifuzi rwose ntabwo yambaniye, ariko ubundi tuzi ko APR icizi ni ukugura abasifuzi kugira ngo inajya mu matsinda, ariko umva byarayinaniye. Aha yahora abeshye pe. Ubu ngubu navuga ko hashize imyaka 3, urumva n'iminsi 210 na mudatsinda APR. Ubwo ngubwo muzamwisize uruhe rusenda ku buryo muzayitsinda? Ubundi uko ureba Rayon Sport uko yagenda kose ntiyaba insina ngufi kuri APR. Rayon Sport na APR iyo byahuye aba ari nk'indare n'iki n'ingwe, biba byanahuye byose, biba bikomeye. Rero ntawe wamenye match, ariko match yo ndayifite. Ubundi abakinnyi banje nibo nizeye, abakinnyi banje hari Onana, hari uwo bita Muhire Keve. Abo ngabo rero bambwira ngo bari kuri attaque, ngo bagire ute, babura ibitego, kandi ejo bundi kuwa gatatu yarandokotse. None se ejo bundi bwo ntabwo baba bari gukina? Bari gukina, ariko twaranganyije kunganya. Rero ubu uzarebe urebye nkweretse na match uko yagenze. Murakoze cyane kuba mwari mudukurikiye. Nk'uko bisanzwe, iyi ni PRTV igenda ibagezaho inkuru zitandukanye, ikagenda ibagezaho ibintu byiza cyane. Ubwo turahari kugira ngo dukomeze tubagezeho inkuru nk'izi ngizi. Impamvu twafashe iyi nkuru ni uko twabonye ibidasanzwe, tukaba twasanze umuntu yafashe igikona, akaba ari ibintu bitangaje cyane, ibintu umuntu atapfa kwizera cyangwa se ngo yiringire. Murakoze cyane, ciao ciao.